Abahanga mu by'urukundo bavuga ko iyo ruje burya ruca amarenga kandi amahirwe menshi ngo ruko rudasubira inyuma. Bamwe banabihuza n'umugani w'Ikinyarwanda uvuga ko ibijya gushyuha burya ngo bica amarenga. Kuri ubu rero inkuru igezweho tukugezaho uyu munsi ni umwe mu bakinnyi b'ikipe ya basketball ya hano mu Rwanda ya REG wigaragaje mu irushanwa rya ball ryaberaga i Dakar muri Senegal, ariwe Adonis Filer uri kuvugwaho ko ashobora kuba ari mu rukundo n'umwe mu bakobwa b'abavandimwe bahuriye mu itsinda bise Mackenzie uzwi nka Kathia. Mu mashusho yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga akavugisha batari bake, uyu Kathia abari kumwe na Adonis ari kumuboha imisatsi, ubwo muri make ni nko gusuka ntimwumve ibindi. Aba ari kumusuka bimwe benshi mwiti bituta niba ntibeshye. Iba ariko bibaye atari ubwa mbere, ari nayo mpamvu nubwo aba bombi ntacyo barabivugaho, ariko bamwe mu babakurikira by'umwihariko ku rubuga rwa Snapchat batangiye gukenga bakavuga ko ntandi urivugira ubusa, ko nta kabuza aba bashobora kuba bari mu rukundo. Snapchat rwose zabo zimaze iminsi zivuza impanda, ndavuga amashusho bari mu bihe bitandukanye, ubona ko rwose bishimiye ibihe barimo. Ese wowe urebye iyi video urabona bimeze bite? Byaba ari byose cyangwa umugani w'ababandi ntabirenze? Nawe ufite icyo wabivugaho? Komeza ukurikire amakuru yacu buri munsi hano kuri YouTube channel yacu, ukande subscribe ndetse na notifications, ubwo ndavuga kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu dushyiraho bijye bibasha kukugeraho. Ushobora kandi no gusura urubuga rwacu rwa y3@yego.rw kugira ngo inkuru zitandukanye zijyanye n'amakuru ajyanye n'imyidagaduro ndetse na siporo zijye zikugereraho igihe buri uko zisohotse. Ushobora kandi no kumva radio yacu ivugira online ariyo Yego B Radio unyuze kuri y3@yego.com. Naho ubutaha.